Muri iyi video ngiye kukwereka ukuntu wakora password muri telefone y'amatushe. Murabona ko phone yanjye nta batiri irimo, ngiye kuyatsa nsangemo password. Iyo password ntayo nzi, ariko ukibaza uti ni gute wakora password muri telefone y'amatushe utayizi? Ino ni Tecno gusa ku bantu bafite Airtel cyangwa se Itel buno buryo burakora. Reka turebe. Murabona ko phone yanjye irimo urufunguzo, ntabwo wakuramo password cyangwa se ntabwo wajya muri porogaramu kubera ko harimo urufunguzo ruriho password. Ino password ngiye kuyikuramo. Ni gute babigenza? Reka mbikwereke. Ikintu cya mbere rero ukora iyo umaze kubona phone yawe irimo password, ikintu cya mbere ukora iyo ntayo uzi ntabwo kigoye, uraza wandike 113 cyangwa se 112, ushobora no kwandika 911. Iyo umaze kubyandika icyo gihe urahamagara ukandika zino kode: *#0#*, ugahamagara ukabyihorera. Iyo umaze kugira uhita ukora abort, urakupa. Iyo umaze gukupa uhita umanura hasi ukajya muri call history kugira ngo urebe abantu bahamagaye. Iyo umaze kubikora uhita ubona za nimero wahamagaye, ugahita wongera ukaziviewinga cyangwa se ukazireba, ukaza aha ngaha hasi handitse ngo "edit before call", urimo kubibona, ugahita ubona za kode cyangwa se za nimero wahamagaye. Aha ikintu tugiye gukora rero ni ukuzeditinga. Urahita wandika #1234, nukanda urwego harahita muri phone hamera gutya, uhita ukora OK wemeze. Ukibikora ubwo phone yawe turayiforomase. Zino kode ziforomata telefone y'agatushe iyo ari yo yose, ni ukuvuga ngo password igiye kuvamo, phone yacu ihita izima yongere yake nta password irimo. Buno buryo burakora kandi burakora neza, abantu benshi barabuzi. Gusa ino video impamvu nyikoze ni uko hari abantu bamwe baba batabizi, gusa ndizera ko ino video igufashije. Urabona ko birangiye, password yacu yavuyemo. Kora subscribe nonaha ntubyibagirwe.